imbaraga Imana yaduhaye tukazishakisha mwiki cyambere ubutunzi bwose butagira akagero buri muri Kristo bwose tukabushaka. Pawulo niko yandikiye Abaefeso aravuga ngo murasenga Imana kandi mbasabira iteka kugira ngo muhishurirwe ngo ubugari bw'Imana ngo n'ubunini bwayo ubw'ikijepfo n'ubw'ikijaruguru ngo bwose mu buhishurirwe ngo kugira ngo mutakomeza kuba abana ngo muteraganwa hirya no hino niki ngo n'imyigishirize mibi ngo n'ubwenge bw'abantu kugira ngo muba abagabo bashikamye bahagaze ku ihame ryo kwizera. Umuntu nakubaza ngo ese wiringiye umubwire ngo niringiye Imana ishobora byose yaremye ijuru n'isi. Apana kuvuga ngo ba pastors ngo nibo gamoje kubaza. Ikimonyo cyabaje hari umutware gifite. Hano mwikanisa bazabaza kuturera kugira imyifatire myiza ni waongozi wo kutuyobora nyine muri. Ariko guharanira imbaraga z'umwuka wera no kugana Imana bampera umugisha cyane. Kubera iyo mpamvu usarire natekereje kubasabira umugisha mu ijambo ry'Imana. Fata Bibiri usome Kubara ibice 6 umurongo wa 22. Ni ijambo Imana yari yarabwiye Mose iramubwira ngo ku aba ariko uzazuhesha Isiraheli umugisha. Noneho si Isiraheli ni mwebwe. Uku aba ariko mbahesha umugisha mu izina rya Yesu Kristo muri uyu mugoroba. Nicyo Imana yashize ku mutima. Haguruka wawe nta kandi kazindaro. Mikrofone ni imwe ayikora. Haleluya. Haleluya. Navuze 6:22 ugeze kuri 27 honye. Kubara 6:22 haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni n'abana be uti ubwira Aroni n'abana be uti uku aba ariko muja muhesha Abisirayeli umugisha muti uku aba ari kuzohesha abataramye na gatatu uku uti Uwiteka guha umugisha akurinde. Uwiteka guha umugisha akurinde. Uwiteka akumurikishirize mu maso he. Uwiteka akumurikishirize mu maso he. Akugirire neza. Akugirire neza. Uwiteka kurebe neza. Uwiteka naje kukureba nta kureba igitsure akurebe neza. Aguhe amahoro. Aguha amahoro. Ukaba ariko bashirisha izina ryanje mu Bisiraheli. Uku aba ariko bashirisha izina ryanje mu Bisiraheli. Naje nzabaha umugisha. Amen. Naje nzabaha umugisha. Mwakirumva 6 no kuri 6 wa munyabutewe sanga ikimonyo witegereze uko kigenza kandi ugira ubwenge tikigira umutware cyangwa igisonga cyangwa shebuja ariko gihunika ibiryo byaco muci kandi mwisarura kikishakira ibigitunga. Amen. Wamunebwe we itegereze imiswa urebe uko ikora maze uhugukire ubwenge. Imiswa ntigira umukoresha cyangwa umuyobozi cyangwa umutware. Mu mpeshi ihunika ibiribwa mu gihe cy'isarura ikazigama ibizayitunga. Amen. Ikazigama ibizagitunga. Reka dusome hajya 24 no kuri 30 ugeze kuri 34. Nanyuze mu murima w'umunyabute no mu ruzabibu rw'umuntu ubuze ubwenge. Nasanze hose ari amahwa. Aho hose ifurwe yarahazimagije. Kuyihe mpamvu? Kandi uruzitiro rwaho rw'amabuye rwarasenyutse. Narwo rwarasenyutse. Nuko ndebye mbyitegereza neza
mbibonye mbikuramo gusobanukirwa uti henga nsinzire gato umve nihweturire kanzinya aho kandi nipfunyapfunye nsinzire uko niko ubukene buzagufata nk'umwambuzi n'ubutindi bukagutera nk'ingabo. Amen. Bibiri ijambo ry'Imana muharebe. Bibiri ijambo ry'Imana yavuze ngo nanyuze ku murima w'umunebwe, nanyuze no ku mizabibu y'umupfapfa, nasanze yararenzweho n'amahwa, imizabibu yarabaye ikigunda, imizabibu yarabaye ikigunda, uruzitiro rwayo rwarasenyutse, n'uruzitiro rwarasambutse. Narayirebye bituma ntekereza, narayitegereje pakura isomo. Uravuga uti reka nsinzire gatoya nihweture udutotsi, reka mbe nirambitse nifumbase. Nyamara ubukene buzakuzaho nk'umujura, ubutindi buzagutungura nk'igisambo. Imana idufashe. Wakira ijambo ry'Imana. Haleluya. Nayo magambo tuganira Imana yanshize ku mutima. Turaganira ijambo rivuga ngo ese imbaraga ufite urazikoresha iki? Imbaraga Imana yaguhaye, ubuzima Imana yaguhaye, kubaho Imana yakwemereye ukabaho, kuvuka mu muryango wavukiyemo kuba Imana yarabyemeye ukawuvukiramo, igihugu urimo kuba Imana yaremeye kuba umurundi cyangwa umukongomani. Hari icyo yaguhaye, hari imbaraga yaguhaye, urazikoresha gute? Urazikoresha iki? Guterana ni uburyo bwiza bwo kugira ngo abari mu materaniro bakeneye ijambo ry'Imana, abateranye bari mu nzu y'Imana bakita imbaraga mukirabasoma, mwiyirize mutararwara ibifu, twamamaza ubutumwa bwiza. Ubu turi injyajya gusa, twacyashije amagambo y'ubutyoza n'ibindi byinshi tuvangamo, tugenda dukopera amagambo bene ayo y'ubuhanga, turayazana umuntu akandika muri agenda kugira ngo aze kubyifashisha bitamurimo. Ariko ibishimana biza byinjira mu mutima, ntabwo ari inyuma, biza bikorera mu mutima. Haleluya. Biza bikorera mu mutima. Wizera Imana, wubaha Imana, ukunda Imana, wumvira Imana. Niho biba. Sibyo twigana. Oya. Nimba ukeneye kwandika ibitabo uzoba umunyamwete gusoma cyane, kugira ngo nawe bikuzanire kwandika. Haleluya. Amen. Nukuri. Hari imbaraga tugomba gushora, hari ikiguzi cy'imbaraga tugomba gushora muri ibi kugira ngo natwe tubigabane. Imana irategereje kubiduha, ariko ingorane turi abanyabute. Turi abanyabute. Imbaraga tudafite none n'ubute, ubwenge tudafite none n'ubunebwe dufite bwo gutekereza, ubwiza tudafite none si uko Imana itabufite, irabufite bwose. Haleluya. Abaririmbyi beza Imana irategereje ngo ibaheze indirimbo. Igikundiro cyose Imana iragifite n'ukuri, gusa irategereje. N'ingorane ni iyihe? N'ubute. Turi abanyabute.
umunyabute ntazareka kwifuza. Umunyabute ikintu kizamuranga cyambere n'ukwifuza, ahora n'ibyifuzo zosenga, zizera zosenga, mana we none n'akazi rimwe zosenga, n'akazi rimwe hagera ntasenge. Ngiye ngorane n'ubute ibyishi tubibuzwe n'ubute s'abantu. Jewe ngo urabona ngo kuri ngo nanapanze gusenga ngo ariko ngo namangira imbogamizi ngo zanaka ngo yambujije, siwe n'ubute bwawe ukunda kuryamira. Haraho nasomye mu migani haravuga ngo kujya umuryango aho mfasha hariya, aho mfasha kuri uriya muryango ngo muhindukire murebe bankugira gutya da ugarura usubira ugarura, aha subira usundike kuragira gute igira gite umugenda ukagaruka niki nari amasenyeri ngo umunyabute ngo azagayagurika ku gitanda ngo nkakujya ku muryango kurubi donc reka mbyuke nsenge ugasubira kureka mbanze mpindukire n'uru ruhande narwo rube kurushuhe, reka nsubire mpindukire ndebe narwo rushuhe. N'ubute bukwishe ariko umwambuzi ari ku muryango arahari. Nimba dukeneye kuba abanyembaraga, haleluya, duharanire iby'imbaraga, dusenge cyane. Nimba bisaba gufunga dufunge cyane, nimba bisaba gusoma twizere ibyo twasomye cyane. Zirahari imbaraga, zirahari imbaraga. Ubwenge bw'Imana burahari, amahoro y'Imana arahari, ariko ubute bwacu bwo kunanirwa gutekereza butubujije byinshi. Bibiliya yavuze ngo nanyuze ku murima w'umunyabute ngo mpagere nsanga uruzitiro rwarasenyutse, ibintu byose zarasenyutse zose, yararebereye gusa yarajyamiriye kujya. Niyo mpamvu uzusambana n'umuririmbyi kandi ugasambana rimwe na rimwe utari ubishaka, habe n'igihe wabyihanye wigeze kumasha neza kutabikora kandi kubera kuko wabyihanye, ariko kubera ko urugi nako uruzitiro rwawe uzumara gusuka hakabaho ibirunyeganyega tusubire kubaka, washika ugasubira ukagira ubute harya wari ukwiriye kugirira imbaraga. Niyo mpamvu bakwinjiranye kandi urasubira urasambana utakibishaka. Nguwo umwambuzi watwishe n'ubute, dukwiriye kumurwanya. Uruzitiro rwiwe rw'amabuye rwarasenyutse rwose, uruzabibu rwiwe rwose rwaronwe. Imana ituzi nk'imizabibu myiza ikwiriye kwera, ariko kubera ko uruzitiro rwasenyutse ikintu cyose kiri mu kona, urugambo rukona, abasambanyi baraje, ibintu byose kubesha kwaraba zose. Baba baravuga ngo se iyo ukangutse ukabaza, reka duhaguruke dusenge Imana, tubwire Imana ngo twanze habe n'ubuzima busanzwe buno bwacu, buno buzima busanzwe. Ubu nyine ko ndasenga Imana nkayibwira ngo data yatunze imodoka ejo bundi kubera ko yagiye muri Australia, ako ko ndasenga Imana nkayibwira ngo sinkayitunge kandi ndimukekeka kuko ngo mpamvuga ngo ari hariya. N'ikintu natangiye gusengera kera kubera ko nizeye, kandi nizeye Bibiliya icyo yavuze, ngomba gutunga ibyo atatunze ngifite imyaka mikeya kuyiba. Amen. Takimani ngomba kugira kwizera kureba kure cyane, kuko nimba tudatekereza ngo dutekereze ku ijambo ry'Imana ari ukuri, turi abakene, turi abanyabute. Muri ryo hari imbaraga zo kure mu buzima.
tuyibwire ngo mana udukize ubute. Ibyo twagambiriye tuza tubisohoza, ibyo amasengesho twapanze gusenga tuyasenga, ituro twatanze tuze turitanga nyine, tuvuge ngo yego uku niko. Nibwo ubukene ngo butazadutunga, nibwo umwambuzi atazodutunga, nibwo ubutindi butazadutunga. Mana mwiza